reka na Chantal wundi nabanza tubwire Chantal mukomere cyane meze neza meze neza haryo neza neza ngo wabaye manyobwo byararangiye manyobye ndi manyo manyobwa tubwire gutukuru nka tubiri manyobwa yakinye kumva kabisa turagusekeje cyane kumva turagushimishije dukuru manyobwa yakinye kumva turashimishije ni hariya abarimo avugana n'umugabo we akamubwira ngo kosero ubwo rero iyo ari mama hamagara ngo karamesele wanze ngo karamesele wanze Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Ikaze nshuti bakunzi b'Icyerekezo TV, ubundi rero turacyagenda dushakashaka abantu bazi kuganira cyane bazi gusetsa muri aka kanya rero turi kumwe n'abantu babiri muri kubabona imbere ya kamera zacu reka babanze babibwira yanjye ni Musabye Imana Chantal yanjye ni Uwizeyimana Chantal mukaba muri abantu mwese muri ba Chantal ako kantu ngo mukorane mu ntoki mukorane mu ntoki ukantu ni sawa rwose none ngaho rero ngaho mutubwire muti rwose dukunda inkinamico zigiye zitandukanye dukunda amafilimi atandukanye ngaho mumbwire abantu mushobora abantu mwakunze umuntu ushobora no kwigana ubundi mutubwire Mwana kwa shaka kwigana. Ni umukobwa witwa Rosine yakinaga muri filime y'Intare y'Ingore. Gusa nyine yari umwana yari yarabuze umubyeyi we. Ubwo nyuma atabizi ko nyine uwo mubyeyi we akiri aho. Ariko nyuma aza kumubona gusa nyine yarabayeho mu buzima bubi. Uwo mugore Intare y'Ingore yabaga iwabo. Ubwo noneho uwo mugore akajya amukoropesha akamukoresha imirimo myinshi ivunanye noneho umunsi umwe nyina aza kumenya ko uwo mwana we nyine kwaka amaraso nyine aharijya gukurura ukumva aho umwana wawe ari cyangwa ukumva nk'ijwi rye akaba yagukurura mbega ubwo nyina aza kumwumva aho yakoraga aho yabaga kwa mukase numva mukase abakuzira cyane abayeho nyine mu buzima bubi nk'ubwo ubwo arangije abona mama we kuko yari ataramwibwira neza ngo amenye ko ari mama we aramubwira ati njye mama wawe ariko nyina akihagera cyane yabanje abona uwo mugore aramubwira ati wowe uje gukora iki hano arabaza aramubwira ati aje kwaka akazi ngo bamuhe akazi ngo k'ubuyaya ngo akorere ngo 5,000 ngo kugira ngo nyina azakize uwo mwana we kuko yarabayeho mu buzima bubi nyina akazi barakamuha akazi bamaze kukamuha ubwo barakomezanya bakomeza bakora umukobwa amubwira uko byagenze mu rugo kuko bagiye bamutwara yumva nyine yabayeho mu buzima bubi ubwo nyine aramujyana ahita ashaka ukuntu amucikisha aramujyana amaze kumujyana byagenze gute nyine amaze kumujyana uwo mukobwa nyine yahise aba mu buzima bwiza abana na mama we neza abana na mama we neza aha ngaho wamwigana gute kuntu yakinaga sanko bisubiramo nyine
gusa nyine nanjye nagenda mwiganaho uri kubikina. Reka na Chantal wundi nawe banza tubwire. Chantal mukomere cyane. Meze neza. Meze neza. Haryo neza neza ngo wabaye manyobwo byararangiye. Manyobye ndi manyo. Manyobwa. Tubwire ngo dukuru nka tubiri manyobwa yakinnye kumva kabisa turagusekeje cyane kumva turagushimishije. Dukuru manyobwa yakinnye kumva turashimishije. Ni hariya abarimo avugana n'umugabo we akamubwira ngo Gosero Gosero ubwo rero iyo arimo amuhamagara ngo karamesele wanze ngo karamesele wanze ubwo rero iyo arimo abivuga gutya twite tuba duseka twatembaga umugabo we nawe rero ariko rata ngi tsana tsanze kirango komana we batinutu nutuka gusetsa sinzi nahandi arakarira umugabo we nimba ngo hari undi mugore ngo wamutwaye nihe ninde mugore uba waratwaye umugabo wa manyoka aya magobe yaramutwaye agaba yaramutwaye ahubwo aba yaragiye gukora akagenda akahamara iminsi ataraza kumureba umugabo ataraza kumureba ubwo rero manyobwa nawe rero akavuga ati yaranaye isanzuye abandi basale akavuga ngo iki yaranaye isanzuye abandi basale abandi basale abandi basale ariko aza we mwamwumva atavugira muntu uzera kandi ubundi azi kuvuga neza ababizi nyine kuvuga neza n'ibyo abayigize n'ibintu abayigize kugira ngo asetse abantu rero murakoze cyane kutuganiriza mugize neza ni ukuri buriya tuzongera ngaho mugire nk'akantu mukina nyine wowe uri manyobwa uyu nguyu ari nk'undi mudamu bahuye mugacisheho nta kibazo ubundi duhite turangiza wenda tuvuge manyobwa ahuye n'undi mudamu wowe uri undi mudamu uyu we ni manyobwa ubwo ni manyobwa ubwo manyobwa agiye guhura nande mubibutse sha akibanga manyobwa agiye guhura akibanga ngaho rero ngaho namubwire ngaho namubwire ubwo uriya Chantal agiye kuba ndi agiye kuba kibanga muraho kiba uraba neza mugore bari waranaje ese wabaga hehe ntangiraberaga mu rugo na bari waragiye bari waragiye nari nagiye gushaka akazi nyine ahantu nshaka nyine icyatubeshaho urambe urambesha cyane bari waragiye kureba abandi basore bawe beza oya na n'uwo nigeze nanabona rwose ndanagukunda cyane rwose ntabwo naguca inyuma ngaho nyereka rero ukunda ugunda ndagukunda cyane sinabona n'uko mbivuga urambesha sipa oya ntabwo nkubeshya uri umukunzi wanjye nakubonye nkushatse numva nkukunze cyane none se akantu waba unzaniye hanyereka ko usinkunda ni akahe akantu nawe nkuzaniye
Aka na nguza ne na nguza ne ni tenge chiza chani. Ha, tuzongera. Ugende. Ukasi wacyuzo iwabuzame.